Ufite umugore bamwita Innocent. Umudamu bamwita Innocent. Umva se uwase noneho. Iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazina Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakomeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzina Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza nukuri murabibanye. Manzina Innocent, songa mbere turabashyigikiye. Nagarutse mama wa Pampe yakomeje kumbwira ngo ntago ngo yakicara tuze ngatari yavugana na Sadonda. Kareka ibyatubaye umunsi wa iminsi yashize mwarabibonye kinyago nenze ko Sadonda barabine yabikora yarabikoze rero byarabaye iko nenze ko none arongye aranyoheje ngaruka hano uburyo uramugore yadusuye mwarabibonye. Mama papa ngiye no uyu munsi nabone. Yewe nago nenze ko bene yabikora ngiye nenze ko ari umuntu usanzwe uraho nago nenze ko yafata Innocent ngo mugereka mujugunya mugereka inzererezi. Yamujerereje rero yamuziritse. None umusaza afatiriya ndayikire babane mu nzu. Inzu ni imwinjize ni iri ya mugore Sadonda no mukira. Sibura Sadonda yakurikiye ibirahure. Ibirahure n'amafaranga. Hari ibindi se. Yero ngiye nago ndi butindanga. Icyo nzi cyo nimba Sadonda hari twigeze tumuvugisha no kugaruka dutimuze nimba hari dukingura ko mujeze bari banze ukuntu yasuzugura kushize yarasuzugwa yambwe ngo anyereka inzara ku cyazimwe cyangwa baterageze nze nuko bazikaraga gutya singwa no ngo murashaka iki burangira dusuzugura ariko iyo niyo ngiye yashaka ikintu ndekura ruko nyibonye rero reka tukomange Sadonda ashaka uriya mugore se bandi gushaka mana ya kibi byo guhora munza nahanga ibintu byo guhora unza nahanga ntabwo ndi bwinjire mwino mfate mikrofone njyewe muvugane bujye muvugane nawe muretse ariko mbaze bakingure neze neza ariko ubushize kiriya kimfasa ubushize kiriya kirazi cyarankubise ntabwo tuje kugusakuriza mabuja ubushize cyarankubise ubwana gakingura mabuja ntabwo dusakuza natuje ndashaka Sadonda ku isi we nukasa umugore we yagize ikibazo umugore afite ikibazo gikomeye cyane madamu we yagize ikibazo basi umukecuru umwanya baganire umva se hereza uyu mubyeyi umwanya baganire basi ngiye mushaka gusa basi mbabara ngirira imwe gusa ndamubwira akajambo kamwe ariko nawe urasuzugura ngabanye umunwa kandi umunwa ariwo nkoresha se ningugabanya ndakoresha iki reba ngo ningabanye umunwa ningugabanya ndakoresha iki icyo ibintu bibaho kunegeka ntabwo mabivugishe n'uwo munwa numva watuje ukomange
Senago knows a can Nagumana, Gawanya, no Tubangora. Yes, Agakunda kavuye bumongo nabaye ncecetse nabaye ncecetse rwose uyu mukore ni mubi cyane ndanokije cyambaye ikote ryo ejo mwishiza rye naje kirirwa kandi rwa mu kanwa reka turi ko badufungurira ariko batuje oya mubanikije ako rero nasuzugura umuntu ubona umuntu nganya ngo ndi gikete niyumba yatuje adafite uyu muntu kuko umuntu ukeneye serivisi nabaze n'ubwo aritonda ibindi byose twabivuga serivisi wabonye wayibonye ngona niyumba yatuje ukomana yatuje basi natuje tuje wa morozi we tuje wa tuje natuje wa morozi we tuje turi kubafasha rero ndawe nako ya morozi nagera mu morozi n'ibyo nibuze tunda n'ubwenge yarafite akaba ari cyo kiri kuza kikareba n'uze cyonyine uyu no uyu nguyu numwe bibaye na bushira narashe ukibara gusuma cyo handi cyacuro injire najye injire se injire inde se bakibaza kwarasuzugura sara gato musuma suzugura nka gisebe kimufunze mane mwici cyanyinge hano ni wanje eh twaje basi arimo sara mara kibazo no kwinjira no tujye kwira tubanze twugurure Terenga, eh, yewe, have it. Sadu, Raho, yes, yes, at Nanyu, no Chimenyako, Chibaza Fitte, Nashaku Kubon, Urumva. Yeah, but that way we need to cook a man of shop, you say. Who are even covering cook? Umvas, the wild fish about now. Gunsy, you know, Gunsy, Yakutumano, no, Zion Yakum with Taco, you moros, no more of the Namugor. That's what I would tell Java, now go to Shumugore. Over to Mano, no, no, ufite umwana umwe none n'uwafite aramukwibagije n'umugore aramukwibagije yewe tata ngiye twama papa urumva ngiye twama papa pamera amaso y'inyana baci na moya satunda ariko ikintu kingenza satunda twaramubuze kandi umuryango uramubura afite umugore afite umwana umuntu afite umugore umwe n'umwana umwe bose babakuye ubu ni wari kurera umwanya w'umwana wiwe babwire umva navuga ese satupfuye gute koko mwana nawe ufasheho kwari nyara no kureka butari kunyubaha koko niwe nashakaga wambabara ukaza kureba umugore wawe mbabara yararwaye pe ngusabe n'imbabazi yararwaye yararwaye yarwaye malariya na inosante noneho ngusabye imbabazi ekura umugabo ntarukuntu atangaye ntarukuntu atangaye numva se kujya kumena ibikoresho by'umukujya none se basi baza tukavuga ibyatuza
Ndizwa bindi byaramuruko. Ndizwa waze
abantu abanyarwanda abanyarwanda kazi ni murero rwose atunda pfuye byararangiye bya wasaki rwose atunda giza pfuye murero rwose atunda pfuye mva abantu basenga yari pasiteri none murero byo bamukoreye pasite garura kintu kitugenza bari kunkubira ntago yongera kugukubita kamvugire ku ruhande mubwire nge ntago nongera kugira mwinje ikintu ki se kuri gukinga ntago ninge erga ntago wajya muri bareke bavuga iki bage ntago wajye usobanza nyangano ntago wajya muri bano bantu ugiye udafite umuntu gwerekeje ni umubyeyi yarambiye ngarashaka kuganiriza kuganiriza yiri umutiga amatwi muvugana tukana we yararizwe se ko ajya ngo yarere bano bantu bavuga iki bagenza kamatwa ariko se kuri koma bya mwana soka niba tari ko ari gukaza se mwana se ko ugasanga umugabo we muri kuvugira rimwe busa ni wese numvise ko winjira n'umugore kinjire muri gereza yinjira kwinjiramo kinjire muri gereza ibyo butetse muvuga ko baramagaze kukuri nacyo byamfataho hanyuma vuga iki kandi ke bintwara ikintu kiri kongenza kandi nakubwira ko innocente yarembye urumva ubibwira sheri ubibwira nje kubibwira umugabo we Saduni Saduni ariko bahita batwara ubwenge mu karwa uyu yitwa Uwase none kukubwira ko umva rero kubwira ko muganga rero kubwira ko uyu mugore Je ne sais pas si vous avez un peu de temps. Urumva ikikugenza ibyanyuma bivuga bana dore ibintu ngiye kukubwira wa mugabo Saduna ufite umugore bamwita Innocente cyane umudamu bamwita Innocente umva se Uwase noneho buretse uwari umugore wawe yitwa Innocente noneho wumve ngo buriya niwe mugore wawe kuko niwe mwasezeranye ibi ni habara uyu nguyu gwe uyu nguyu guhetse niwe murozi wa murozi umuki uguhetse murozi ni wowe nta kibazo ariko ni butanyumvisha murozi ni mwebwe ni twebwe turabizi murozi ni mwebwe ariko zumvirije sawa eh ndigende mbira amabere y'ibike nta kibazo numurizo nawe gifite twigende ngo niba amabere y'ikifite nta kibazo ariko byo nkubweke akinza barito yabo za ntumbi Saya makore iki kigore niki ndabandura twari duturanye ibyo mwigira byose umuha ikibizo ntukimuhe bizarangira abaheneye nahanyaye nahaneye umuvumo wa mukuru uri ku mubizi wa umugarika mu ntebe kamera mangu y'unurebe kamesi na mesi ahamara ariko imisi y'igisambo ni 40 bavugije nduru se twitahira imisi y'igisambo yanduru izaguhame wa mugore Je suis un homme qui a été un homme. Je suis un homme qui a été un homme.